Zaburi ya 34. Nzashimira Uhoraho. Nzashimira Uhoraho igihe cyose, nzamusenga, nzamusingiza iteka. Nzashimira Uhoraho igihe cyose, ibisingizo bye bizahora ubudahwema mu munwa wanjye. Ishema mfite ryose ndikesha Uhoraho, ab'intamenyekana nibabyumve maze bishime. Nimwogeze Uhoraho hamwe nanjye, twese hamwe turatira izina rye icyarimwe. Nashakashatse Uhoraho aransubiza, nuko ankiza ibyankuraga umutima byose. Abamurangamira bahorana umucyo, mu maso habo ntiharangwa ikimwaro. Umunyabyago yaratabaje, Uhoraho aramwumva, maze amuzahura mu magorwa ye yose. Nimushishoze maze mwumve ukuntu Uhoraho anogera umutima, hahirwa umuntu abereye ubuhungiro. Nimutinye Uhoraho, mwebwe abo yitoreye, nk'uko abamutinya ntacyo babura. Aho abakire bageze aho bakena bagasohonza, naho abashakashaka Uhoraho ntacyo babura. Nzashimira Uhoraho igihe cyose, nzamusenga, nzamusingiza iteka.